amazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyago. Yakoze agisida ugacika akaguru bakwitane, yapfushije umugabo bakwitane, yapfushije so na nyoko bakwitane. Ubu njye ni uko nitwa, ndi imfubyi warikuraho ukajya he? Amazina ya kat umva rakari amazina ya gatatu na amazina twitwa nibyo dukora. Unyonga igare bamwitande, utwara moto bamwitande, utwara imodoka bamwitande, uwubaka bamwitande, umufasha bamwitande. Ubu njyewe nitwa nde? Pastor. Amazina twitwa nibyo dukora. Wicara urambye, urambye muri Yesaya 57, kuko umwami Imana azantabara. Nuva wacitse intege wisegure. Yeremiya 33, nabaza ndagutabara, wereka ibikomeye biruhije utamenya. Nubona byakomeye wiyorosa ikuvureri, ivuga ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Uwiteka akuryamishe mu cyanya cy'ubwatsi. Boyi wanyu wazimye washize, nakubonye ndakumenya, ntago natinyuka gukoresha nkunyogereza imodoka, ahubwo wanyemerera nkakwitura ineza so yangiriye. Reka mbabwire bene data, ujye ugira neza wigende. Nzira nibwira umugenzi, umusaza ari we data yagize neza muri 82, umuhungu warya ku neza yasize agize 9. Rambwira ngo uvuka nari umuboyi w'iwanyu, mpamvu utamenya navuye iwanyu ukiri umwana muto. Isa nkuye ku kazi k'ububoyi, ndagenda mubera umukomvayeri, ni kera muri 82. Anyigisha imodoka, afasha kubona perime. Ubuzima afite ndabukesha so. Namenya ko umuryango w'iwanyu wazimye washize, nakubonye ndakumenya, ntago natinyuka gukoresha nkunyogereza imodoka. Bakunzi ba Irere TV twongeye kubasuhuza aho muri hose, turabaramukije. Ntabwo turi aha ngaha kubw'inkuru nziza tubazaniye, oya, ntabwo ari inkuru nziza itugaruye, ni agahinda. Turacyari mu kababaro, biragoye kwiyumvisha uburyo ki umuvandimwe Theogene Inzahuke yatuvuyemo. Bamwe kubyakira biragoye, gusa niko kuri yatabarutse. Gusa dufite byinshi turi kwibaza. Bamwe bakavuga bati ese byaba ari ubuhanuzi bwaba bwarasohoye, bikaducanga turi mu rujijo. Ariko se Theogene mu by'ukuri ko yakundaga kwigisha, atubwira yuko adatinya urupfu kana n'ubwoba bafite bwo kuba yapfa, ni byinshi turi kumwigiraho. Ni muri urwo rwego rero Irere TV twabahitiyemo kubegeranyiriza bimwe mu bihe byiza Pastor Theogene tumwibukiraho, inama, inyigisho ziwe, uburyo ki yajyaga arwigisha. Ndagira ngo rero dufatanye mu nyemerere, twongere tubihereze umwanya, twige twige kuko nibyo yifuzaga, yuko twamenya neza umwami dukorera uwo ari we. Ni kenshi cyane ajyaga abibwiriza, yakundaga kubwiriza abo ku muhanda aho yahoze ari nawe, gusa Imana ikamugira neza. Rero munyemerere tuze dufatanye muri aka kanya, twumve, tunibuka ndetse tunakomeza abasigaye n'abana, tunahumuriza n'umuryango wa Pastor Theogene, bakomeze kwihangana. Munyemere rero dufata aka kanya turebe, ariko tunibaza ese bibaye kuko ari ukora ubuhanuzi abaye atuvuyemo, wowe ni iki wiga, ni biki bikwigisha? Hanyuma ikindi gikomeye cyo kigiye kuba mu gihugu cyacu, hari abantu bakomeye babiri bazwi bamenyekanye cyane bagiye gupfa, kandi hazavugwa amagambo menshi, hazacura imiborogo.
umwe ari mu gisata cyiyobokamana undi ari mu gihande kiri politique uku kwezi kwa gatandatu ibyo bintu biraza gusohora imana yadukwe kuri ihanga yarangiza ikatugira abashoferi nabo byakwemera mana imana yakunze abari mu isi cyane yego yatumye umwana wayo w'ikinege yego kugira ngo umwizere aba satari mbuka yego ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho yego uvuga ngo nanjye ndimo nanjye ndimo batumwemeze kunagisida bwambe saa munani z'ijoro nyirinzu abizi neza ko amanitse akaguru muri saa munani z'ijoro yanyohereje mesaje ivuga ngo uribuka ko itariki y'inzu yarenze n'inshingano zanjye kubikwibutsa paste kandi aryongeraho bandi barasinziriye nge ndi kuburibwe bw'akaguru kambaye igisima mandi taburi kubigenza muri ako kanya mita mbona ka message undi hari utu message ubona amazeru kaje yasubira mu kandi ari kumanga none hari nisho ako kanya minota 30 mbona amafara kuburyo namwishye 100,000 hasigaraho nibindi kuri telefone none icyanejeje niki ejo bundi nari ndyamye iwanjye akaguru nkamanitse ndumva ngo nubwo nabazwe ariko ndi iwanjye nyirinzu ntase uragira ngo nahanura inzu nabuze uko nyita nyita isanzure ni ikintu cy'ikige cyadanje tagira ngo ni inzu gusa urunu rw'uruzu gupfa wenda ntago urumva utazapfa bitewe n'ibyo Imana yakuvuzeho reka mbivuge gutya korera Imana ngo abari gutera ikinya nimugoro ko bagutera ikinya ukayitukura wala kise kwa bashumba uri kubyumva kandamike kangara kigutera bakuriye mu mashuka ashaka kubafasha garega twabirangije ibindi turabyikorera rero haba harimo n'utuntu tutumikoro mbese bagashyiramo indirimbo bakubanga uri kumva indirimbo uwo mudogiteri tabwira ngo mushyiramo iza wa musore wabo wa mugongo ni Israel mbonye yavugaga nararirimbye mu mutima neno bakuru bakubitamo forezo bari bucomeka mahurukanyuma ni ero kayumva utuntu turi gushirira nabanje kugira ngo ninsinga zahiye mwana shaka kubabwira ngo dusoke birimo birashya ni nuhumurije numva n'ubwatsi butugufwa twajya we korera Imana nkuri bu gagare mu kanya mwana kandi nagiye kwa muganga nitwaye mana yamaye n'ikimodoka ari giparitse shobundi ndwaye aduciye amafaranga menshi ariko mituweli iradufasha twishyura amafaranga iyo umuntu ari kuvuga 100,000 kubera utwuma banije tu ngo kandi bazadukuramo nenzi ko natuguze none ngo bazanadukuramo ntago natujyane turimo indani baragutiza mwana madamu avuye kwishyura ibyo 100,000 yaje ari kurira ndamubaza ngo ni ukubera iki arambwira ngo iyo twabyaraga twaburaga 3,500 dufite mituweli none sheri mvuye kwishyura kandi ndababajije ngo nishyure kuri mobile money cyangwa nishyure cash mani she ko nabonye uburyo nivuza ntahamagaye ntago mwabyumva agafuka k'umuceri twebwe ntago gashira kuri ukabona kamanuka dap kibaza ati bagateretse hejuru y'umwobo merutse kubaza abo bajibanje abo bakomando twibana na kuyimihanda ndababaza ati ariko
kagafuka kibiro 10 ka kaunga mu gasonga kangahe ahita banyita vierera tumva vietu tiviet tugasonga kabiri hagasigara kiro ibaze abo bantu wabagura ni koti ry'ijana na 20 eh hago byavamo iyo ngiye guhawa ugira ngo ndarangura ndacuruze neno hari atwimukiye babonye kuntu mpaha bahita baza gusaba ibiryo by'ingurube ati pastor turari ibiryo bisigara biba ari iby'ingurube mujye mubiduha twa ntago dusigaza turunyugu tuva ku meza dukombye nsabe madamu yigire hino yashumi yanjye yanyemeye mwana numva mwebwe imitoma yanyu nyine ni ya yindi nanjye ni y'imihanda yaranyemeye nazaga hano narakuyeho warakoze kunyemera yego ariko Yesu ntasonagira mwa Wundi kumpamagara mu giterane cyo gushima Imana agisida bgambe samunani z'ijoro nyirinzu abizi neza komanitsa kaguru muri sala samunani z'ijoro yanyohereje message ivuga ngo uribuka kitariki y'inzu yarenze nishingano zanje kubikwibutsa paste kandi aryongera bandi barasinziriye nge ndi kuburibwe bw'akaguru kamba igisimo mani taburi kubigenza muri ako kanya mitambana ka message bundi hari utu message ubona amazeru kaju yasubira mu kandi ari kumanga none hari nijo ako kanya minota 30 mbona amafara kuburyo namwishye 100,000 hasigaraho nibindi kuri telefone None icyanejeje niki ejo bundi nari ndyamye wanjye akaguru nkamanitse ndivuga ngo nubwo nabazwe ariko ndi wanjye nyirinzura ese uragira ngo nahanura inzu nabuze uko nyita nyita isanzure ni ikintu kikige cyaganje Izina ryawe ni irihe wehose? Banyita CNP ariko kera nitwaga vampire narakize. Ubwo se yombi ni Kristo ni iri? Dusubiremo. Irindi ngo ni irihe? Banyita CNP mbere nitwaga vampire. Iri Kristo ni irihe se ubwo ngube? Kera tutarahura witwaga vampire.